Ni papa Sava. Wayibonye kwamanase inashaje nakibe ibintu bigutera ubwoba wagira ngo icyamaho class yose ubwo za ama atonye ari atu ihuta gose atu atu eh ay eh digidi eh nabimbye ukari kaso ndaje byose yabenyeretse Ni ariko ndabona matera ye yaracitse. Matera gutya. Oya ndavuga avuga gacupa. Fatira mama umuntu. Eh, sano zamuye. Use ndafata n'ari gi. Eh, niko ubuma ubumanetse se? Aho ryamye wabonye kuri maneka. Kase wabonye? Umva, uryango ikintu cyo gutungo rikakugoboka. Ya mpamva naye njavuga ndatanga ukoresho ngura ubusubu udafite ibintu nk'ibi byakugendekera gute. Uretse ndazagirinde. Gira vuba asubire kumanika atu atu ndakumva digiti arako ka nakose bose kurwaye cyane waretse kwimara mu mwuka koko ko nabibonye bakabonye nako reka kwimara mu mwuka rwose na n'uturo tujegera gusabashyira mu n'uturo tujegera gusabashyira mu tubisukanye ko nakarwaye nyabo ereba na ya frate Eh, ya furate nabizane. Use eh. Digidi. Eh. Ni bise biri kutwa cyangwa ufite n'ibinini uri kunywa na? N'ibinini ndi kunywa nk'inusu ku munsi. None ibyo ngiye. Ukari yutese? Eh? Warumbwiye hajya ngo na ngozane station. Nesaka televiziyo mu cyangwa ntiwari wambwiye ko televiziyo hari se? Sindye umunyu. Sindye sukari. Zana niyo televiziyo turebe. Sinjya inyama. None suko. Zana na ya frate. Ariko mu bazo munumvikane buri kimwe kukindi. Ubwo se Noneho. Devi iyi matera. Ni duburi. Ariko nta mwenda ufite. Ntawe. Ariko ntago yakigeze. Nuko isaso yanjye ari iri ibiti bikagenda bipfuka ariko ni sawa. Ntacyo. Nangahe rero. Nangahe. Eh aho ngaho. Uraho 2005. Eh go gitare. Nitanu se ariko naba nguzi ikizu ariko reka nkubwire rwose oya oya 34 urama 25 ni dure mhm 25 nago hate gidi rero ni zutaka nta dure nta tatu nta kaguru ko hirya nabo nta kaguru ni batoro mvuga oya nyine najya tereke neza eh umva eh nawe nyine ni yaciriye nawe musubize rero ari ubwo watu waba ufite amakuru yuko imyenda y'amataregura yewe Ngumenyere niba nayigura umwenda. Ikintu nakubwira cyo nge nayibonye imature. Ifite garanira cyafite igihe. Ubundi iya 0 km yayo. Igura 3.5. Kuraho ijana uyifata 2.5. Reka nibyisi birashira. Reka nguhe ijana. Ijana. Hano ndaguhe ijana. Umutima wakomeza ukubwire niba wakongeraho nta kibazo. Ijana. Hanyuma ka? Akangaka nako. Akangaka. Akangaka aka nese televiziyo irahari ngo tuvugane rimwe 89 akase ndagwa 89 kagura ngaho undi urashaka gutanga ese televiziyo aka ni 33 igikwaro umukire sha ni televiziyo shama yima eh shiranga noroho akangaka mabiro tugira vuba gira vuba ibizo baba mugani nanjye ndiveho 40 ni furate umwijana urumva noneho naka kavandaratera ariko ko nari nkigakeneye nako umwenda 50 40 hano ubaze ibihani jana ijana hano nibyo byose ijana hano 40 oyi ubwo ni ya ni televiziyo ariko kari turumvikana akahe nange niho bincangiye gasona ndananiwe akame nyine nawe nawe injyana kure ubwe make urampa ngahe ibi byose ndagwa 70 izi ntebe ntebe nazo zisohore se intebe buretse kuzisohora kuko zo nabonye ahubwo
aka ngaka ubuse ni ko bihagaze se no kuri gukorora cyane habonye se nabana bari gukorora mu nzu n'abase bararwaye umuntu ndwaje ah yewe nawe yarembye ndwaje yampaye na tatabuye aba didi kwihagaze cyangwa iyo ndi gukorera irifunga ndananiwe none urayampaye yose ntabwo urambwira kaka mugire vana ndashaka kujya kunyara niri zuba wa mugani nita muhuhu akana ko ndaguha 30 ubwo byose biruzura ijana 70 30 ijana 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 200 mugire vana ko ndatere intebe rero iby'intebe ntabwo intebe nahita zitwara zitware n'ukuri kw'imana zitware ubundi rega nta kintu ese yugire nyamuneka rwose iyo ushaka ukuntu subira aho manika ubifashe aho bimanika je nk'abafaranga rega nta kibazo si icyo gende ndisanda kumera aho nari kibazo ngo ko waje kugura waje muri ibyo ngibyo byo nyine nicyo ndi senda bire n'imbere kura izindi rero izindi urushya gira twari kuboko neza titereze reservation y'abantu baraza kurya saa 9 kandi ngomba gukora meza mukata wi mutone katware gusatu nawe ye ye none ubwo we simi 200 ni intebe zitwara ndakwinginze nimba mu Imana ngirira mu zitwara intebe rero amafaranga y'intebe nayaguha nyuma rero angahe angahe ariko se mwa intebe wabonye ko iriya ya babiri wabonye ko yacitse abanze ugafata nayo ukabura ko angahe wowe mbwira nimero mbanze nguhaye noneho intebe turuzumvikana nyuma mbabarira mperere mwe nayo intebe ndakwinginze n'ukuri kw'Imana rega ndashaka kugura imiti mwana wa ako se nawe rero nawe rero uri kugorana umuntu ari kukubwira ati neza tu mereza niba byakora nayemeye nayemeye zana ntago uri gufata mutume imana namwe murango ibyo bintu byo nabigaranga je kubona babigize biramutse bihagaze nayemeye ayishiraho yose ndayafata ariko nge kugura imiti nyine ziriya ntebe ziriya ntebe waretse ukaza kuzigurisha nabandi nka twari bingeze wiriwe papa sava hapi na bya digidigi hawe ntawe nta digidigi cyari ko washize amwe na nashira se wa mubyeyi we mwiriwe mwiriwe amahoro iminsi bambwiregereza itaragera mfasha mwoherereze buratse buratse bitatu yewe ni byiza amakuru byaje kwanga ubu uri gukora cyangwa abantu babuze icyo barya eh oya ntago patron ntago wabuze icyo barya ubu sushinzwe icya nuko nyine gasongo yarambwiye ngo digitige yararwaye ngo nimpanyure bari nakana ari watsenda uruhushya ariko mise en place nabirangije mise en place nizo uri bugaburire bari yabakiriye urabona abahise nawe ugahitana nabo hano washinzwe icyo umva hatu bose ntago barejeje ubu uca mu ijambo nawe ngende kuvugana n'umukozi wanjye umuntu ararembye ari kuzuba papa sava nyene ni bose ntago njya mvugisha ukuri ugi ugasanga iri ya fiashiri ninde washize ugomba kuyikoresha ubwo ari gutinda wivugana umunabi mwana wa mama bose nakorera ijisho ifi buri ibiri mu gatanda buriya ko numba nashize nyishinze umutwe kugira ngo amazi akamuke mu mutwe ushyireze numba nashize atu ntago ari wowe wize kotsa wenyine urabyumva ibyo burimo kwizana ubiragahara ntago rewe wize ko kandi nguhemba menshi nuko degede mumeza mutese karagaciye ari cyo tabona se ubu nageze aha nahese nasa bavuye kwa muganga gutyo yewe bari bambwiye bari bambwiye ngo ntegereze ubu nuko uvuga ngo wa muganga yananiwe ayambwiye ngo nari ntegereze gupfa biri kuba ibyo gupfa se komeze nshaka imiti nsenge niyegereze Imana ubundi ubu uri muri Burundi sha yewe ni nk'ari Burundi y'agateganyo kuko nese ku mugani bamfashe ibizami indwara barambwira ngo bazabyohereza mu Holandi noneho bapime kuko bakuyeho ikintu hano kubihaha nicyo bazajya gupima uretse gato ubu ko ari ukubonyereza agahenge twe dusanze mbese ari ukuntu biri kumva ubu ari kuvuga ukagira ngo ni umuntu yanze kunca intege ariko hari undi wanyongore yarambwira ngo ntabwo byakira ngo nzapfa oya nawe ntabwo nereka ntaye none se gupfa byo n'ubundi nyine ntabwo utazapfa no kuzaba upfuye ibi se ko mwabiza nyanga
imiti banyandikiye barambwira ngo nzajya fata imiti kandi nasanze ari 40,000 barambwira ngo ni yo gufata iminsi 10 ubwo birasaba 40,000 ku munsi narivuze nti rero kintu ufite itungo rikakugoboka ubu narinje kubigura se ndaguma mfate gutyo narya ntanya ariko niyo utashyira hejuru yo kwishyamana iragenda iragenda nye akaboko karushye nese nta mituweli ufite mbere yo kugira ngo ayo mafaranga yose agera hose mituweli sinarangaye ntibigire mituweli byararangaye ntarengeje narengeje kandi ntabwo bicyomo amanyanga nikojeje kwa piga nzenze ngo ashugurikire aravuga ngo rekada ngo bisigaye muri sisiteme ntabwo tuvuge dutaruka wenda uve no kuri iri zuba naryo ritaguhuhura mbwira nimero uti biwuragurisha yewe nari mbihaye umuvandimwe kugira ngo ndebe ko nagura imiti byose se shaka ndayimuhaye n'intebe nazimuhaye ubu ntacyo nzashaka ibishyashya hanyuma inzu yanjye yageze mu ameza angahe inzu yanjye yageze mu ameza angahe sabira satirirwa ukwa gatatu ubwo ntago ari iry'ibiri iry'itatu iry'ibiri na none narimbiri ariko ubiri mute se wumva uzapfa ubiri mute kandi wumva uzapfa nyine oya tujya twumvikana yatwumvikana degede uragiye urarwaye urifashe uraje urakinguye nta no kunyuraho ngo ndamutse ntaki uti ngiye guteza ibintu kandi undi mu mwenda ariko ndarwaye nuko utekereje ku mwenda ngo gusuhuze uyu niwe wakabaye gusuhuza koko neze ndarwugiremo ndarwaye ndarekaramo ibya nubaka iyi nzu ntabwo wari uhari ntabwo nari mpari wikoreye aya mabuye se ngese nikora none se bibaye amezi atatu ntabwo yarwaye ukwezi uyu nguyu igiye kuba atatu ayandi abiri yarari ariko papa sava uko ubizi ko nakumara ngo nje kubigura kuko n'amafaranga ubwo muri aho ngaho rero nawe mwakoranye ibyo byakurenze ibyunzwe byagize ni ukuvuga ngo muje kumuha muje kugura buturi kuki utamubajije uti umuntu ugucumbikira ibi bintu arabizi ariko ndi kugurisha ngo ugure imiti cyangwa unyishyure wari ugiye kumwishyura angahe ibi biri hanze tuba tumaze kumvikana 200 ariko intebe ay'intebe neza ohereza 130 n'iki 129 kuri telefone yanjye n'uyifite asigaramo mutigire ntabwo wakwihangana ngo niyo ko nafata uduti imiti nereka biri koko none si imiti nyine niyo asigayemo intebe nazo nazitanze bose byose bagwaye 200 n'intebe k'umuntu agurishije koko ngo ajye kugura imiti ndeye ko narabaho ubu se nimfa bizakumarira iki koko papa sava abana baheruka kurya akanyama ku ishuri ejo ndi bazakora ibizamini sinzi naba bazabemera ubu se yarabihereza nango murabe iki ukweza amazi aryamye kwa muganga wagira ngo we inyama ahuri hehe hanyuma se kuja kugura kuki utamushyira ayo mafaranga ngo ayihe none se sinanayeheraho nayo namugurije wakoreye imana kuki umuguriza niba wumva ari njye ukwiye guhomba inzu yanjye wamuhaye ayo mafaranga ku buntu noneho ariko birengagije ko yari njye uri kwishyuza inzu nawe urimo kugura amatora banyariye ninde ufite ikibazo uje kugura amatora banyariye zacitse nanjye wishyuza inzu yanjye narubatse gasongo ntabwo nje kugura inzu nyine nanze kukwishyura wakwihanganye ko amagara aseseka reka nkubere avoka ariko ibyo by'amagara aseseka n'ubundi wakubwiye ko azaseseka urabihafi bose wowe cyumwe mutima bagira byagasegerete ni urutambi uraza n'ubundi urapfa ukaza gutanga ibintu usizemo abana imyenda tuzahagarare ku irembo se tubisese tuzahagarare ku irembo bose ariko tuzahagarare nande mubaze rwose nk'umuntu w'umubyeyi kandi umuntu nka bosi rwose wanjye nkoresha koko uyu muntu kureba uko ameze uko wamuhaye iki nyine nawe wamudohora oya ndakubaza wamuhaye iki wamuhaye 5 cyane 10 kwejo wahembwe wamuhaye iki nyine ibyo wenda twigirayo rero biva mu maso wamuhaye iki wigira ibyanjye nibyo mukwiye guteragana inzu mbese kubera yuko atari ikintu kigendanwa niyo muvuze ikibazo mfite ndetse wenda nanjye ku ruhande rwawe nasaba ijambo ubundi ibintu wimuvugira amafite avuga kanyuma nanjye nsaba ijambo ubundi boss nanjye nagira ngo mumenye wenda nanjye niba ari ngombwa nanjye nkurwanire ariko mbaze kubyumva
Undi bintu kuri kuvanga ni ibyawe wamukodesheje inzu nibikoresho. Nigeze mvuga ko ari ibikoresho ndi gushaka. Aradusubiza inyuma. Andi mwamezi atatu. Aradusubiza inyuma. Niyo navuze. Nonaje kugurisha ibikoresho nta no kumbwira nta niki. Hanyuma inzu yanjye se ngo nuko igihagaza ntago nge. Wowe urabivuga hiki? Nge nashaka kumusaba. Ningira amahirwe nkarokoka. Nkakira nzamwishyura reka ngurishe ngure imiti. Nuko uri ku Imana ndimo ndapfutanye. Nese kuri gupfa ubundi urapfushiriza icyubusa ibintu. Kuri gupfa urapfushiriza. Waretse se wenda siniyahure ngo mfunge. Barayanyishura bakure mwa yawe cyangwa ibintu bisubire mu nzu. Nese zivuze. Ntabwo wabikora papa Sava. Ariko se ari kwivuza ngo akire. Kumva adakira. Ese aha. Kumva hatu. Hatu. Abisubiza mu nzu se bwo. Twanzuye iki? Kumva digidi. Nyene bampereza amafaranga hanjye asa. Yewe ndabona nyamuhe mbitware cyangwa se no yamuhawe bazivuza ni wora yamuhano yamuhazi bagwija nasigara n'irindi jana rero n'ubundi ari ama aya nama sikure kumva kuri mana bagwija nasigara n'ijana reka byoroshye nta numwe nguze nawe subizamo ugende unaryame mu nzu ye cyangwa agutindikira uko abishaka fata ahubwo kiramufasha nase umvaga ari neza afite ya nawe se umufasha se ninge wamuzanye nta nyuma ariko urabona ko je ntago nabangiye kugura umuntu agifite amahane gutyo ariko se mwakumvikanye digidi akabaho koko ibyo bintu byihorere kwa mugaheka mwumvikanye mu ijana mwijana nanjye nsigaramije hanyuma ukora ukomeje wakane zishyurwe na man boss atazanga kumpemba mumbabaye bibikera ibyo bintu hano kwa kane zishyurwe na aha niho ukora se mwagiye mutima mwiza mutima mwiza mwisha eh boss ndagufasha egera njya nakubwiye karese ntubikore ubone kugiye ubone se atu n'ubundi igire ku kazi kawe cyo wareje kunkora ni sava ntabwo wabikora no kuri kwimana tonekera uragwatiye mute papa sava afite inzu ya prere muraje ubu nayo mwari buyi uragwatiye Eh, ibi nabyo nago tubijyana. Uragwashi. Uragwashi. Aye we. Yeso we. Aba iki? Boss. Aba iki? Nikoze. Kamuryame. Gutya ntibiba bigenda. Akubisa umuntu. Muvanira. Akubisa umuntu ko kuri iki kintu. Igirayo imenyere byawo. Hatu. None se wakizaho kina kintu. Kizaho iki? Kizaho umuntu mwe. Akubisa umuntu ko kuri aka Papa Sava. Ah, we nakwego. Nyine mwuriraho kanakaba. Nta kindi kiri kuvaneho. Umuntu utagira ubumuntu usenge wowe bazamarira iki? Akubisa umutwe. None se wowe se umurushije iki? Akubisa umutwe ku. Murushije iki? Wowe umurushije iki? Harare umuntu agiye gupfa ari kugushakisha uburyo abana amafaranga ajye kwa muganga. Akubisa umutwe kuri aka kantu kuri. Ngo namwe. Yagagaye. Yagagaye norana no maguru akora se. Wafasha rero. Muturase ngo azamarire. None se ubuka. Nawe yapfase. Nawe ya ariko itandukana nawe umuntu arageze gutya digidige ati ndarwaye meze nabi ngo amazungu bukode ngo iki ibintu kwari bishakwa ariko hatu urasa n'ugira ruguru digide ni impamo y'Imana ntawe digide nsa ni baka ntago akabaye umera nk'uyu muntu ushaka kugira ngo amfatirane mu rwaye nawe wibankawe doraragagaye sana telefone tumagare kuri kwasimbe nkawe umutima w'akimuntu wagiye ko akunze iby'isi akunze iby'isi ntashaka kujya mu kwasha nawe urabona iki cyangwa ushaka yamarato shamagara guranwa amakara wese ko yarashaka ko watabaye umuvandimwe koko mukamujyana kwa muganga n'ukubaye nkawe mwese iby'isi muzapfa mu bisige birashira ihamagara ndimba atazanira imodoka tumujyane kwa muganga iriya barayimwatse barayimwatse Oya yanamunteruza twamutwara mu maboko nta muntu utagira ubumuntu nawe ariko nta bumuntu ufite nawe tabaruye nge ndi gira tumujyane ko Oya ndigira ubuse wowe uriho aje wikwihura isa n'uwigira ku ruhande duri no gukorora turamuterura buretse ndebera uburyamye mu nzu se tufashe tumujyane